ese ubu ndihe ndacyari ishyanga erega si iwacu erega ishyanga si iwacu mfashe pepa nkandika na rap bura ngendeye kuri inspiration y'impunzi wabona imirongo myinshi gutyo. What's up my people? Yeah, original name The Cops. Nkuko bisanzwe ni Kwisanga TV rero. Uyu munsi rero nkuko mubibona twa Ewana ni bombo cla. Turi gutwika kabisa, ni faya nyinshi cyane kuri Kwisanga. Ndi kumwe n'umwe mu bana Ewana akina comedy. Ubushize twaganiriye ari umukomedi ariko buno Ewana tugiye kuza kuganira ku mpano ye bwite ku ruhande tu. Bro, bimeze Asa bro narebe. Is fresh ntarebe kabisa. Amakuru se ni meza. Iyo ngofero shaka ko gofero se. Urabona nyine biterwa naho tugiye. Atwitse. Biterwa naho umuntu agiye. Iyi ngofero wayitekereje utese? Kano kagofero. No kagofero mbo nakumuco. Nakumuco. Umuco we. Umuco. Aho urabumva nyine ko nakabasaza nyine iyo nza muri comedy ubwo nakuza nakoze na kwa kundi ya mbega birahura n'ikigano turi gukora neza cyane niko bimeze yepfa amakuru cyane meza miss kabisa nago twaduherukanye akomese urebye tu ibimenyetso byose biragaragaza ko ndi muzima beho iwacu sihagaze gute mbeho se ubona ko naje nashyizeho agapira nta mbeho ntayo isi yose irashyushye ariko bajya bambwira ngo ku Gicumbi ntago bajya bakonja ngo habaye utuntu twinshi dushyushye oya habaye imipira myiza hari umupira isi yose irashyushye ngese ko namba umupira ubwo abandi bafite ukuntu bayirinda ngiye nkoresha umupira ni byefero turi kuganira televiziyo yo ni Kwisanga TV The Cops ya byefe rero duherukana uri umukomediye ndagira ngo nawe urabwira abana impano yawe uci se kuvuga duheruka ndi umukomediye na buno niwe yari akaboro kawe nabonye mu minsi ikize we wana uri gutwika kabisa kumuvuga ukuntu ariko ubundi komedi ko mudaheruka kudutwika ya komedi zirahari hari komedi iri bujye hanze ejo iraza kujya hanze kuri Home 250 iraza kujya hanze ndi kumwe n'uwo bita Sinagoswe Big Mike ubwo urumva ni komedi iri collab mwakana man umwe utemera Imana cyane umusomyi w'ibitabo cyane wa musomyi kabisa uriya musore ndamwemera cyane ahagarara ku kuri kwe umusingukazi wana adasize kabisa Black Panther wanjye ni komedi iri hanze izaba imeze neza ejo kabisa mu gitondo izaba iriho ejo nibwo muri usore komedi ejo iraza gusohoka nyuma rero yuko mugiye gushyira komedi hanze ejo wowe rero hari umuvugo wawe wagaragaye ewana uri gutwika ni nyuma y'uko uriya abafana bawe bambwiye ati mutuzanire uriya muvugo ewana harimo ubuhanga harimo na tara sibyo ewana n'ukuntu wanditswe kabisa ni correct ndagira ngo rero uriya muvugo aba ari utangira uri kutubwira uriya muvugo uvuga ukuntu nyine turi ahantu hatari iwacu uvuga ukuntu nyine turi mu nkambi tutari iwacu nyine tayito yawe witwa ishyanga si iwacu nyine urabyumva ishyanga nyine iyo uri ahantu hatari iw'abandi nyine ishyanga ni nk'ukuntu wagereranya ayo mahanga akavuga ati ntago ndi iwacu right now kandi nawe urabizi nyine se turi iwacu wowe se uri iwanyu ko ndenda kujya iwacu uzahagera nyine niyo mpamvu nanjye nasojeje umuvugo wanjye mvuga ati inzira ni ndende ariko ndashaka iki gutaha uratangira ati ishyanga tangira twika neza kabisa ishyanga si iwacu ni Masisi ishyanga si amahitamo yacu ishyanga si isheja ryacu ishyanga si ishema dufite reka nkukumbuze mu gihugu cy'icyatsi aho batereka amata mu byansi maze amata akabyara amavuta mama agacunda erega twari twihagije mu biribwa none ubu turi gusabiriza ese turi gusabiriza gute wagira ngo ibintu duhabwa turabigenewe erega ntago twagenerwaga twarahingaga tukeza ubwacu tukihaza twakoreragamo twadufite ibigega twarahunikaga ese ubu ndihe ndacyari ishyanga erega si iwacu
erega ishyanga si iwacu ni Masisi, hamwe hari imisozi myiza y'ibikuyu, hari ibibaya aho ngaho. Ntago nawugira hose, ntago nawugira hose, nyine ntubwemo gakeya kuko umuvugo ntago ari ikintu bakora ako kanya bagahita bawusohora. uri muri studio gusa, audio irarekodinze kandi rekodinze mu buryo bwiza kuruta uko mbivuze. Rero ntago twawusohora ari audio, uri gukorwa amashusho nyine na management yanjye uri gukora amashusho. Inspirative kumva ko umuvugo wibanda n'ubundi bumva nyine urumva nakababaro ndi ishyanga. So inspirative rero ni mu buzima bubi wenda waba urimo cyangwa se niki, tubwire inspiration yaje gute kwandika ibyo bintu? Inspiration ahantu iri ni ahantu hamwe, ni ukuvuga ngo nimba tubayeho mu nkambi, abapeti bamwe hari ukuntu tujya school tukaba turi ku ishuri, kaya kumva ati ngo ndatashye, kaya kumva umupeti ati ngo harango ni mu rugo, kakwereka iwabo ngo hara ni mu rugo, ngo munsi ya hariya, ngo munsi ya tarase niho papa yandaze, nyine ngo ni ikibanza cyanjye, ngo ejo bundi nindangiza nzabumba amatafari ya rukarakara mpubake. Nawe ugataha waye kavuga ati se njye ahantu ndi kubera iki ntafite icyo kibanza cyuko papa yabarakindaze, nanjye nzabumba ayo matafari nubake. Ukavuga ati se kubera iki ntahari, ukicara ukabaza papa ati kubera iki ibintu bitagenze nk'uko runaka bimeze, atakubwira ati ntago hano turi iwacu hari hameze utya, nari mfite inka, nari mfite imirima, narahingaga nkeza nkahunika n'ibigega, ugasanga nyine different. Gusa izo challenge zigenda zihaba turi muri societe nizo zigenda ziguha inspiration n'ibindi gutyo. Biragaragara ko iyo ubonye n'ubundi biriya bintu umbwiye ko nyine kubona wigana n'abo bana bo hanze bigatuma kwa kundi bavuga ati ngiye kurangiza ishuri najya gufata pariseri kanjye gutya na gutya, ibyo bintu byarakubabaje cyane? Sibye kuba wenda byakubabaza, turega impunzi dufite challenge nyinshi zatuma wenda ugira inspiration kuko inspiration ufite na management wategura na film ikomeye y'amateka imeze neza, kuko dufite challenge nyinshi. None se nimba wenda hari ahantu wasaba nk'akazi bakakubwira ati aka kazi kemerera umwene gihugu, kakazura gafata kuko ufite irangamuntu, nyine wagira challenge nyinshi ku buryo wanategura filime iri true story ku buryo n'umuntu yayireba akagira emotion zikomeye. Nyine impunzi dufite challenge nyinshi zaguhereza na verse. Uri n'umuraperi yaguhereza verse byatari, nuko nge ntashobora wenda kugwa muri beat zikomeye, ariko mfashe pepa nkandika na rap bura ngendeye kuri inspiration y'impunzi wabona imirongo myinshi gutyo. Kuvuga hustle life hustle byatari. Ubona ubuzima bwo mu nkambi se ari bubi? Ubuzima bwo mu nkambi se wenda byaterwa n'ububi uri kumbaza, kuko ibintu bibi byose se hari ibintu bibi waba uri kumbaza, nyine ububi uri kumbaza bwawe ari ubuhaho. Nyine hari ukuntu uhereye no kuri uwo muvugo wawe, nk'uko urumva ko kuba tudafite ibyo bintu natwe nyine by'aba bandi bo hanze bafite, ubona ibyo bintu atari collecte bitubangamira. Ubuzima bwacu ntago bungana, ntago bwangana n'ubwo umwene gihugu. Ntago wavuga ngo ubayeho nabi, ariko nta nubwo wavuga ngo ubayeho neza, ku buryo ubuzima ubundi bw'ubuhunzi ntago ari ubwo kuratwa. So byepfereka tubyo ngibyo ndikumva twagiye kutwanarira emotion zawe. Sinzi nimba zaza. Emotion zanaza nyine nawe, kuko urabizi nyine uburyo ubayeho, nimba ubayeho neza nyine simbizi, reka twitwikire naho ngaho. byefere wari usanzwe uri umusizi se? Kera ko mbibonye buno wa mugani w'abantu bajya bavuga ngo imana nyinshi zadutse muri corona, wowe kuva kera ari umusizi? Muri corona nibwo abantu bahugutse, ntago navuga ko ntari we, narandikaga ariko mba mfite ibintu byinshi byo gukora. Ndi ku ishuri, mfite akazi mba ndi gukora.
mfite akazi mba ndi gukora nyine akenshi mfite akazi kampugisha cyane ntago ndi wa mwana nyine uboneka cyane nko mbese uboneka cyane nk'uko wenda undi mwana yaboneka ndi umuntu uhora uhuze nyine tu murampuze ntago mbona umwanya cyane. uhora mu kazi? ntago utatuma abantu bazanyima akazi. Akazi se ko nkahabwa n'abaturage ntago utazatuma ngo mpora mu kazi n'umuntu wari ufite gahunda yo kumanikira agaheza. Oya ntago mpora mu kazi ariko nkunda kuba mpuze. Mu buzima rero twari twimenyereye ubundi mu bintu by'amatara ariko ejo bundi tugiye tukabona muri komedi ngaho mu muvugo ibyo bintu kweri wabyiyongoje gute? Mu bintu by'amatara ni domene yanjye nibyo nize ariko ibintu bya komedi ni talent, ni impano byo nkora, ni impano n'ubuzima bwanjye bwite bwihariye bwo nduhukiramo igihe rwose ntafite akazi. Nibyo bintu mba ndi gukora gutyo. Twika rero gute twikire kabisa duha agasampo ka komedi turi no gusoza dore ko twahuye ibintu byakomeye. Twika ntabwo turi abanyarwenya bamwe baguha nk'ijambo ugaseka. Ntabwo ari comedy performing live, ni ya makomedi bategura video kabiteguye nyine video niyo gusetsa, script yanditseho ko imeze niyo gusetsa. Ntago nakubwira ikintu useka, nese witeguye no guseka ntago nakubwira ikintu ngo useka, ari gihe nakikubwira uko wari ukiteguye ntunaseke. Turi kugana ku musozo rero by'imfe. Ibyo bintu ukora rero, ibyo bintu byo wagiyemo bya komedi ndetse no gukora n'ubwo busizi bwawe, si ibyo bintu bibonye mu buryo bwa finance ubona ibyo bintu bisa nkaho byakwinjiza? Byakwinjiza ubikoze kinyamwuga. Byakwinjiza. Ubikora kinyamwuga? Ntago nari nagera ku rwego rwo kuba ari ikinyamwuga, ko ndacyahasoringa muri management iracyari nto, ntago yari yaba big. Icyizere kirahari, hamwe na management byose bizashoboka. Dusoza rero gira ikintu ubwira abakunzi bawe n'abafanzi bawe muri rusange n'abaterankunga bakubone bagutera inkunga, mbese gira ikintu babwira ukuye ku mutima, babwira ati ni gutya nitwe by'imfe wansanga gutyo. Byose aho basanga wenda ikihangano ntago ibyo bihangano byari, kuko hari management iri kumfasha iri gukora iyo audio, hari management izakora video. Ntago twavuga ati iyi video cyangwa se iyi audio izajya kuri iyi platform y'iyi management runaka. Njye na management uri kubyigaho ariko irasohoka vuba audio yo urumva nimba imaze kurikodinga, ubundi igisigaye ni amashusho dushaka kuzabisohora cyarimo. Ariko n'amashusho nari gutegurwa. Uzakorera ku gihembe? Amashusho birumvikana ni mu rugo, ahubwo n'abantu bose babahita tena bazagaragaramo benshi, ahubwo ubuze cyaba ari ikibazo. N'abandi bari kubyumva hari n'abazagaragaramo batanabizi, kuko iyi video iri gufatwa, izafatwa n'igihe kirekire. Urumva yatangiye gufatwa, hari amashusho amwe yafashwe, hari andi akiri gufatwa, hari n'andi azakomeza gufatwa nyine, kuko uriya muvugo ugomba kujya kuri story yacu, hagomba kuzagaragaramo n'abasaza benshi na life. Urumva life ntabwo igomba kubamo, urumva nimba ari umuhitatena bagomba nawe kuzamubonamo bakamenya ko nawe akomoka aho ngaho kuri ya life. Nta script wenda tw'ingoma cyajye tugifata inkwi za Nyamuca. Script zo muri gare nyinshi zigaragaramo, nta nubwo uzagaragaramo gusa kuba ari muri gare. Ni Masisi ku ivuko hari umuntu uri kuzayafata nyine azayohereza. Hari umuntu uzafata azayohereza iyo script yo kuntu uzayo ku Masisi yo hazagaragaramo na za nyamibwa muzumva umuvugo zizaba zirimo. Tuzongera duhurere twongere tugirane ikiganiro neza, noneho twisanzura, urabona ko bono turi kwihuta. Cameraman ya Flow
ariko ntabirenze so reka twihute noneho Byemfe reka ngushimire. urakoze cyane. So ni Kwisanga TV rero, kora subscribe cyangwa se niba wagira igitekerezo tugira ni muri comment, ariko na share bikenewe. Keep it up.